Narakwiyamye mu rugo rwanjye, narakwirukanye, sinshaka n'ubwo bunono bwawe aha ngaha. Ndakubwiye gusa umumenyeshe iyo nkuru gusa, unumbwire gutyo, nta kindi. Nyina uriya mwana akimara gupfa, agiye gupfa, yafashe ibyangombwa by'imitungo byose abibika ahantu. Kuri uyu mwana niwe uzi aho biri, kandi agomba kubihakura ari uko agize imyaka 18. Kuki hari ibintu yarampaye ngo nguhereze? Nibyo nari nzanye. Mbere yo kufungura warebye ibyo ari byo? Ndarahira, ntabwo nigeze ndeba. Yego. Yampaye agasakame, ndaza, sinigeze ndebamo, sinigeze nanafungura. Ngiye kugukubita. Ntabwo bibaho, mama yake. Do. Reka ahubwo nkwereke, dore impyisi, dore imboga. Chérie, bite? Kutambwiye ko warwaye? Nta kibazo chérie, ni agasimba kari kangiye mu muhogo, ariko nta kibazo. Basi ubu kuki utakoresheje na telefone? Ibaze iyo ntazi, ubu nari kubibwirwa n'iki koko? Chérie, ni ukuri nta kibazo, ndamera neza pe. Yigo abaho, komera, komera, komera. Mwana, kari kanyije. None se ubu kuki kutabimbwiye koko? Ibaze iyo ntagera ahangaha, ubu nari kubwirwa n'iki ko warwaye koko? Chérie, tuza, nta kibazo mfite, yewe birahita bishira. Ese ubu ngubu nari kubwirwa n'iki yuko ugiye kuza kandi agasimba kagiyemo none aha ngaha? Harya umbwiye ko kakugiyemo nona? Erega chérie wanjye, mba nkuhangayikiye pe, ni ukuri mba nkuhangayikiye kuko urabizi ndagukunda cyane. Erega chérie, ibyo uvuga ndabizi, kandi nanjye uko wumva umeze nanjye niko mba meze, nanjye ndagukunda cyane, kandi urabizi ko nuko kuri. Maze reka nkubwire, ndashaka kuzaguha impano, urumva, isi yose ibireba, urumva, nkagushimira isi yose ibireba, kuko niwe mukobwa wankunze nkumva nyine ndatuje. Chérie, uravugisha ukuri? Ni ukuri pe. Nanjye hari igihe njya ndyama nkatekereza, nkibaza iyo nza kuba kuri iyi si udahari, nkumva ntabwo byari gushoboka. Njye niyo biza gusaba yuko Imana ivuze ngo njye ntahe, nagenda mbere yawe, ahubwo mba nibaza niba tuzatandukana. Oya chérie, humura, nta kintu na kimwe cyatuma dutandukana, nta kibaho. Aha, ubu rero iyi niyo finale yawe, iyo niyo finale yawe, kuko uri mu bapfu, urigire gutyo se? Ariko ubundi reka nkubaze, wa mugore we, uhora untera nk'umuzi, ubundi ko nakuzi ushaka wiki? Rero ubu ngubu nibwo ugiye kubimenya, kuko ugiye kujya aho nanjye nirwo nzerera, nta soni. Sore. Aho nirirwa nyine nzerera. Umva nyine nkubwire, niyo waba uri umuzimu, ku izina ry'Imana nagutsirika, ibindi bintu bikajya byakajya. Ngo wagira gute? Eh? None se- Ngo wanzirika, ngo wanzirika? Oh! Gapfe. Soni, garuka, garuka. Rimwe, kabiri, gatatu, nibwo ugiye kumenya. Wongera ukamukubita agende, yariyimutse, twagiye mode action. Nashaka na gatanu ni gatoya, sinaza ari gato nashaka. Ngaho. Oya. Oya, irakomeza, ntabwo turangira. Oh, okay. Twagiye mode action. Garuka, garuka hano, nakubwiye ngo ubu ngubu niryo herezo ryawe, kuko ndareba ibyo no kureba byose, nta na kimwe uri kureba, ahubwo ngwino uzerere nk'uko nanjye nzerera. Eh, iki iki ndimo ndakubaza ngo iki soni, umuntu w'umugabo wicara gutya gusa, ntamenye urugo rwe, ntamenye umwana, ntamenye iki? Ariko ubundi- Niyo mpamvu rero mubwira ngo umugore wawe na kariya kana urera katari akawe, ni bose ngiye kubica. Ubwo iki? Cyane. Iki uratekereza ibiki? Kubica? Ngiye kubica, niko nakubwiye. Oya, oya, oya. Aho wanyohereje njyewe ntabwo hasi, ntabwo watumye ntarya iby'isi hano nanjye. Ese burya Utangiye kunyemanga iki? Uranyemanga iki? Umva. Amaraso. Umva uko bimeze. Wowe wari guhita umbwira uti kubera ko nari nkwibukije unyemanga, wowe urambwira uti ntangiye gukemanga ubunuza bwawe, ubuzimu bwawe, kugira ngo ngere kuri haha kuri ya ntuza. 1 2 3 still rolling moto. Action! Utangiye gukemanga iki? Umva nkubwire, ahubwo ntangiye gukemanga ubuzimu bwawe ni ukuri kw'Imana. Ariko sha umva nkubwize ukuri, ubuzimu bwawe nta nubwo umva, nta nubwo uri umuzimu nyakuri. Ni ariko utangiye kongera kunyibutsa, utangiye kunyibutsa yuko ntigeze ry'ubuzima hano, utangiye kubunyibutsa. Reka rero nkubwire kugira ngo nguhereze amahoro kandi ubyumve neza. Igira hino, igira hino. Ndashaka ko ugenda ukica umugore wawe ukanzanira amaraso yuzuye akabido. Make? Amaraso yuzuye akabido. Amaraso yuzuye akabido koko? Nimba atari ibyo rero wowe nawe uri umupfu. Ariko se amaraso yuzuye akabido urica umugore koko urumva? Amatama arakubita nk'ukubita ntuzi papa, uzi uko wagira ngo nabaye ingoma z'abaporoso wagira ngo ni ntuzi. Cut! Nta n'ikizigera kibaho kuko ndamutse nkuretse cyangwa se tugatandukana nanjye ni nko kwisiga mbese. Riri? Ya nta kintu na kimwe kizigera. Uravugisha ukuri? Ni ukuri nta kizatuma dutandukana. Shiri, Imana izabidufashe. Ndakwikunda cyane. Oh, Sami. Shiri. Shiri. Okay. Sama biteze? Sawa, mwakoze. Ni sawa. Mwadusuye tudahari. Mwari mwatembereye? Oya. Dore nari nagiye guhaha. Oh, okay. Nese Jovina bimeze gute ko mbona wagira ngo yararwaye? Mbo ahubwo wakandushije amakuru nkawe mubana, gusa mbonye atameze neza. Jovina ndamukunda pe, kandi cyane. Ni inshuti nziza, ni umuvandimwe. Cyakoze ukamubwira wa musore uri mwiza pe. Jovina ni umunyamahirwe, uzaba yari ingi gufite. Nta nubwo nazajya nsinzira, ni ukurara nkirebera. Ubwo se n'icyakubuza gusinzira kuko sama. Niki ntandukaniyeho n'abandi? Se ubwo nta nubwo ubizi. None se ntandukanye n'abandi bantu wajya ureka gutebya ko? Ko nawe rwose. Uzi ko uramutse unambwiye ngo ndongore, hanyuma njye nitunga, nabyemera. Uzi ko mutajya mumenya agaciro mufite? Oya, ntugatebye. Ntugatebye ibyo bintu ntabwo ari. Ni ukuri nagomba nkubifite. Mwese ahubwo uzavuga ko dusura ryari? Oya, uretse mbanze muvugishe. Nakuriye mu nzu yuzuyemo n'amarira, bwa rukundo n'ijambo rusisa. Utakinywa reba ukuntu bashinze ibi birenge bisa bityo mu ntebe. Ndakubwira icyo gikombe kitari hasi, utamenera igikombe cyangwa ugishyire ku meza. N'urusatsi rumeze nk'urusheke kose uko nguko, kandi barakubwiye ngo ukarabe. Reba ibyo birenge uba ushingiye mu ntebe. Nta nigeze njya navuye koga mpita nkonje mu cyayi, none ngo ibirenge birasa nabi. Uzi ikintu dutangiye nawe ni ivuzivuzi usigaye ufite. Usigaye ufite umunwa sha. Urebe iki? Ngiye gukinja inkoko. Uramfasha kuyibaga? Uramfasha kubaga inkoko cyangwa ntayimfasha? Eh? Kwa. Kuramura iki? Ndeba. Ibintu ngiye kukubwira nutabyemera umenye ko uri umurambo. Ubundi buri kunywa icyayi Jojo yakinyoye. Yakinyoye. Agiye kurya se yakinyweye imbere yanjye. Ari hehe Jojo? Ni ntabwo ndi guhumeka neza. Jojo ari hehe? Yagiye kuryama. Okay. Ibintu ngiye kukubwira nutabyemera umenye ko uri umurambo burundu. Reka koroshya uri umurambo. Urabyemera? Ngiye kukubwira urabyemera? Usunda ari ikintu arambwira sinyemera. Uretse kurenganya umuntu. Okay. Ushobora gufata impapuro nyoko yagusigiye ukazihasa. Reka noroshyemo, ngaho uvuga. Impapuro nyoko yagusigiye ushobora kuzihereza so. Reka uraseka kwinene bekesha. Sinjye harame impapuro ngenda umugabo. Izo mpapuro uri kuvuga imyaka yanjye uri kubona n'umuntu wo guha impapuro koko. We, yumva naho ubwenge. Yumva naho ubwenge no kunyigiraho umunyabwenge. Uri kumva? Hamba ndi kukubwiza ukuri. Nakubwiye ngo nuramuka izo mpapuro utazifashe ngo zihereze so. Ndakwica umva gakwa ngushyire mu mufuka ngo upfunyikemo nk'ikuringi kuguta mu gihuru. So nakumbaza mubwire yuko wivumbuye ukagenda. Umva urapfa nk'ikimonyo. Urabikora ntubikora? Aha nyama nubwo uba uri kundenganya. Izo mpapuro ngiye nazo nzi. Izo mpapuro nazo nzi ngiye rwose. Akumenye ko ibintu buri gukora amaraso yanjye Imana izabikubaza. Amaraso. Impapuro zitanga. Amaraso yawe Imana izakubaza. Wakigoryi urareba ukabona ni wowe urusha abantu bose amaraso. Abantu yose yamenetse wanjije ubona ufite menshi. Ufite menshi. Wakirondwe we. Gakwa uratanga izo mpapuro ntazitanga. Mbabwira gakwa iyi niyo finali yawe. Basi ndaziguha izo mpapuro ndaziguha ariko. Ushobora kwica Gakwari. Ntorera sharupe. Ntorera umwenda se. Ushobora kwica Gakwari. Ziba mwicishe iki se urabibonye? Urabibonyera? Ubonye iki? Ma iki cyuma cyari kiki? Waretse. Zibe. Oya, umenye ko n'urugendo turajyana ntabwo nsigaho. Wowe ibyo uzajya ukora byose ujye umenya ko uri mama wawe. Ubonye se singa ikiri icyuma se? Nsiga. Ngaho rero. Ko numva mwahuretsera. Nta makuru ufite ubatangiye kumbeshya ngo nuko naheruka mu cyaro ye. Amakuru yose mbanye afite. Bazasubirayo iyo basa. Samuel wanywa inzoga nkeya. Ni none. Iwacu nta mapira musaha ba koko. Waretse kunseka. Waretse kunseka. Gutumira ahubwo bakongera ndashaka. Ese ubwiza ni mu mufitiye koko chérie? Ugomba kwakira umushyitsi. Wajya umenya ko ari muramu wanjye. Reba uko utujishe ukuntu dutangiye guhena. Atangiye kureba ahengereza. Reba icyoroshye sha. Cheers. Ayi, wongera ukozeho nta kibazo. Uracyasoma? Reka ninywera akabyeri ubundi nari ngafunguye. Nayo urayemera? Eh, iyo ngiyo irakaze. Murekazi ko agiye kunywa nk'ibi. Ego ko! Uzi uko iyo ngiyo yagutwika imihogo sha. Seba, uyu nguyu ntabwo ari intuza sha, zazi ntibimenyereye. Humura. Umva, dutahe. Tugende. Dutahe. Chéri, we busigaye ubwo. Eh, ngewe ntabwo nataye Uri iki gihe. buganire n'abandi. Ntabwo nataye iki gihe, urabizi ntabwo ndi inkoko y'umweru. Ubwo se namuziga nkajya? Oya, genda. Reka Ndaje. mbe ninywera, naje turaza Sebaho, mu kanya. genda uce kuri ntuza hariya kwa Karinda, sibyo? Mufatire yandi abiri mube Oya, muganira. izanye zirahagije azanywe. Mube muganiriza ibyo mu rugo. Oya, azanywe. Sibyo sha? Oya, ntacyo, turamusanga mu rugo, ntacyo tube turi. Nta kibazo. Reka njye kuri telefone gatoya. Werega abakeneye no kujya kureba abana. Ako madamu, ushaka wataha ukajya mu rugo, sibyo? Ukitegura ba bantu, kandi ndabizi bari buhagere kare. Umva we, gira tugende. Sibyo, tugende. Banguka, wikurindira kuyimaramo inzoga ntaharaza. Ndaje. Naho ubundi se shahu, nahabonye ute? Urabona atarahindutse? Iyi mihanda mwayubatse ryari? Mperuka twinjira iwanyu tunyura mu bitaka. Karaka, ibyo ni ibya kera. Noneho aho turiya dutara turera ku gipangu twakaga, ukavuga ni yewe. Eh, kariya ushatse ukanda gutya kaka umutuku, wakanda kaka orange nyinshi, wakanda umudomo ukaba umweru. Ko nta bigenze. Ariko hagati aho tumva ntatsinzwe. Watsinzwe? Eh, wagenda ukajya kwiryamira ukaruhuka, nta kibazo. Rero Rurangwa mwana wanjye. Uragenda ugere mu rugo, ntabwo ari kure. Nanjye mu kanya ndaza. Noneho. Utagwa, ugende neza. Okay. Umutima akomeretse ndawukomeza mu rukundo, naho banyanze Imana yaramfashije, ndababarira ariko sinibagiwe.